款子苦苦게래호마누라마얼어양제노래부려쿠리아곰방게디림니쿠와트바리리바와라하바에차지에오하베리차림에고나에웨마주라세로카노노아카방아카보로아기우제구코라니가쿤데윈드라무치구메세구트아니다인에나무가예레바하스우시하노하비모소리twa kiri avuga ko mama we yatumye adakomeza cyangwa se adatangira ubuhanzi ari muri secondaire umwe ngo banze asoze ababyeyi bawe babifata gute nge nyine narabibabwiye gusaba nabo bangira inama yuko ngomba Don't choose live we witwa gute rata sister Gael ako disuma numva nakwita nk'umwana wanje ubu nguye tu cyane kuri yatana aba numwa na sister wanje bashiki wanje ni bakuru pe Uze gute mwana wanje. Gael. So. Sibyo bre. La yankita my dot. Ukuza yankita my dot. Itwa Gael. Within this. Was. Wi gahehe. Kanchi gat. Ubu ngo uvuye ku ishuri straight wituza. Hari mu interview. Kose mutima wari uri ku masomo koko. Watekerezaga wigaga. Sawa. Nge impamvu ndayibonye ababyeyi bajya babwira abana bati muhanze mwige mu bure gukora imiziki. Ubuse wanyu barabizi ko waje hano? Yego. Suko biteye ubwoba fam. DJ mutuvugishe kuri ufite nk'umwana wawe. Akora umuziki. Ibaze w'ikiga bagagutunga kanere ku ngiye kwemeza. Eh. Bikurure umwe. Hari ubwo ngiye nari nzi ko televiziyo zibaho. Nyine bikurura umbwire. Gael ubu ngubu amasomo yayandikaga atarwiyambitse avuga ati ngewe uyu munsi ndabandi kuri The Choice Live Gael tubwira aho tugeze The Choice Live muri class kunga kubaza muri class bakakubaza bati Gael bimeze bati ariko mbavu buriya araba yaje cyangwa ni Brenda na Fifi itaguza abanyeshuri mwiga mwigana ntago barimo bakubaza ati eh mukanyu tujye kura kuri televiziyo wabimbajije ubu bose wari wababwiye Ubu si yo tugutenga ugataha utajya yo ugasanga televiziyo y'umuriro babuze. Yegereza akamikoro. Ariko wansebye. Dore tubwire nka story kabisa. Wavuze nk'ikintu barabizi kuri umusani ku ishuri, sibyo? Abana babo bose barakuze. Kandi baranakwemera. Ni wowe muhanzi wa danje urimo cyangwa hari abandi nawe wemera? Hari abandi. Bakurenze? Oya. Sindi kigo kiyoboye kandi kigarura iyoboye none akaba nka kaboro wabwiye ugiye gukora ni gakunde winjira mu kigo umeze gute ari ndayine namwaye ureba hasi ariko ubu ngubu none bose baragukurikiye yego ubeje uzabica none ejo nuko ugenda utikoraho uyu munsi n'ejo oya tubwira urabigenderaho nk'igihe kingana iki cyose uzabwira uti ariko mwe The Choice Live murayizi ubundi cyangwa uzi ikintu se gitangaje buriya atagira nka click y'umujyi abasani bazajya bamukurikira kuko yageze mu bintu bya danje sibyo ntabwo biba byoroshye witwa Gael uririmba gospel ndabona uri kumwe n'umusore ufite gitari muyibyaza umusaruro muyibyaza umusaruro iravugara ejo bundi hari umuntu waje aracuranga ku cyumweru barambwira bati noye ziriya gitari yavugaga cyangwa ntabwo yavugaga iyi ngiyi iravuga ejo bundi mbyemere iyo nyumvishemo nk'aho ariyo nibwo mbyemere komeza ucurange twumve kuyijyamo Gaye uwo musore muri kumwe se yitwa nde? Gitarist. Dan. Ethan. Murabana mu rusengero se? Usengera hehe? Anglikani. Komeza ucurange wowe ntari bi bro.
ako ari kuvuga gacya this kandi ubwishuri wasanga uba wariteruye uyo ukuntu urimo kuvuga gahoro buri ishuri nago wariteruye oya no head girl oya harya ku ishuri abakobwa babemerera kwambara amaherena yego n'imisatsi n'imisatsi biterwa n'amaherena ariyo amato ya nta kibazo imisatsi nayo nta kibazo idakabije idakabije ibigo byateye imbere bro twebwe bana batamuharanguye ngo bamareho ngo bamareho ntabwo byashoboraga gukunda ntabwo byari buvemo kabisa sinakubwiye bro ya generation sinakubwiye yewe buriya ntarayumvamo hari nta kizere mbafitiye abababa urumva pinga turacyari muri cya gihe narumva ko kutizera kwanjye biba bifite umumaro urumva ko ari fresh shaga ye umwanya noneho ni uwawe Warahabaye cyagiye uhaberi cyarimwe ubwo na ewe mazura seruka ukwirishimwe ngami Yesu When all seems impossible wabaye imbaraga zanjye When troubles came around to you uri ubuhungiro bwanjye Oh ukwirishimwe Mwami Yesu kwandikira team yanjye yegereza akamikoro aba muri team akujya ushira namanga buri umuntu w'umusani agomba kuba ari n'intyoza zino kuvugira mu ruhame yego okay ko ari kudutitiza buri umuntu natubwira abana bajye bavuga batari kuravuga wa mwana we batari amagambo yose wayakuzi kuri umuhanga ntabwo ujya ubona abantu bakomeye muri iki gihugu kubera speech zonyine batubwira nawe rero ugomba ukahacyare muri confidence za Yesu ariko apani zo kwisa sibyo se harya gusengera mu bangirikane ababyeyi bawe nabo barakijijwe hari uririmba muri bo nta n'umwe uko wakurikije nde dore buriya kuriya wumva njye ndirimba ni ko iwacu baririmba niko cyangwa bararirimba nuko batabikweretse nta n'umuntu wo mu kwa basogokurunda basogokuruza bigeze aririmba dorere uze kuzazana ingwe mu mujyi ibyo bintu wabitekereje ute byo kuririmba wamaze kuyizana ahubwo ibyo bintu wabitekereje ute ni impano wisanzemo ubwa mbere umenya ko ufite impano yo kuririmba byari bigenze gute nabimenye bwa mbere njya muri korali kera nyiri umwana nakuriye muri korali ndirimba muri korali umurongo w'inyuma bawushyiraga iyo inyuma ku murongo w'inyuma ariko aho nyine nakomeje kuririmbira muri korali umunsi umwe hari habaye igitaramo igiterane mu rusengero abandi abari basanzwe batera icyo gihe bari bagiye kubyina no dirijante wacu baratubwira ati ariko fata mikoro uririmbe ndirimbye abantu barabikunda utarangira kurimba ku murongo w'imbere ndashaka kwibariza wase uri mu kangahe wa gatatu uje kano kanya tumaze kwakira muri senior 3 uvuye hano uje hano havuye umusore twakira avuga ko mama we yatumye adakomeza cyangwa se adatangira ubuhanzi ari muri secondaire umwe ngo abanze asoze ababyeyi bawe bo babifata gute nyine narabibabwiye gusa nabo bangira inama y'uko ngomba gushyira
kumande cyane mu masomo kurushwa cyira muri music. Ku myaka yo bumva wabasha kubibalancinga. Yego. Ubikora muri weekend gusa. Ubwo se hageze igihe cya exam uparitse umuziki? Yego mba mpiretse. Okay, that's very good. Ni sawa cyane. Ninde ugufasha mu muziki? Mfite management. Mfite management. Yitwa gute? Ni Joyful Music. Joyful Music. Okay. Yego ku rusengero. Ubamo wenyine? Oya. Hari abandi bana barimo. Nabo bafasha abana gusa cyangwa abo n'abantu bakuru? Oya, abana. N'abana gusa. Okay, iriya waturirimbiraga ni yawe warahabaye. Iyindi ugiye kuturirimbira ni iye sasa. Cyane kariya gusa. Ufite imwe gusa cyangwa ufite nyinshi? Imwe niyo nasohoye. Imwe niyo yasohotse warahabaye. Iriya waririmbagaho. None ubu ngubu rero twagusaba ukaturirimbira wenda ku yundi muhanzi wa gospel ukunda tukabona kwereka abantu iriya. Nzama ndirimba Yesu ya True Promises. True Promises niyo ugiye kuturirimbira. Gitariste Ethan. Kawumva ukuntu akora mu mirya sha. Nzama ndirimba Yesu mvugura urukundo rwinshi rutagira akagero urwo yadukunze bamubambye ku giti ngo acungure isi yose wamusaraba we w'imbabazi niwonge nifuza bamubambye ku giti ngo acungure isi yose wamusaraba we w'imbabazi niwonge nifuza. True Promises ariko wasigaye yararimo kuturirimbira ko umwana afite ijwi ryiza ni umuhanga kabisa ubu nge kumubwira pita ntagucike ku bijyanye n'ishize njyewe rwose gospel nziririmbira mu rusengero gusa urumva kugera mu gushaka kanya yaratushobora gukora na karirimbo kiza gospel nge nziririmbira mu rusengero gusa ikindi management yambwiye ko atazakora korabo vuba. Ubwo rero bamureka agakomeza agakora wenyine kandi numva ko birimo kuvamo fresh sibyo gahe uwo mupira ariko uriho ni jereza microphone hageze ngo ni uwo kwishurira ni aka brand ka Joyful ndabona hagaragara music gusa ariko Joyful Music ya managing abahanzi gusa cyangwa wayo managing n'ibindi bintu nk'aba urashaka kujyamo nawe impano y'ubunyamakuru ngo yumvishije ngo birakora ko impano yo kuvuga hari utavuga impano yo kuvuga nyine tugomba gushakira hose nanjye wabona umunsi umwe ndirimbye ugasanga ari yo tarayanjye.
birarashoboka ngashaka guhera ku murongo w'inyuma agenda urumva se uri umwana wabugana atarahere ku murongo w'inyuma nawe bikagenda biza ya gaye nje ndumva twakwifuriza amahirwe masa ubundi warangira abantu ahantu bakora indirimbo yawe bakajya kwishaka ubundi tukakureka ukajya no mu rugo ukaruhuka ibyo byose bireye ku ishuri murakoze cyane indirimbo yanjye wayisanga kuri YouTube channel ya Joyful Music warahabaye by Gael warahabaye by Gael nacyo mushobora kubwira abafana cyangwa abana mwigana ushaka gusuhuza bose ndabusuhuza bose abo twigana abo tubana famiye ikindi nabwira abantu ni support bagakora subscribe share bakansupportinga kandi kama n'ibitekerezo bakaguha n'ibitekerezo ubwo babicisha hehe kuri YouTube channel yacu muri comment ku ndirimbo yawe uhita ubibona ibitekerezo numva ari fresh cyane cyangwa turirimbire akandi kamwe bra byaba ari fresh nk'akandi noneho aba ari twe duhitamo duhitemo hari akaririmbo zika Gabi Gabi Kamanzi agira indirimbo yitwa amahoro reka dushaka abantu bafite nyinshi kugira ngo agire amahitamo menshi uwo muhanzi w'umuririmbyi wa gospel w'umugabo ukunda ni uwuhe uramwibagiwe waririmba iyo ndirimbo ngo tugufashe afite indirimbo bita gusenga umugisha umugisha ivuga ngo iki ririmba aho twumve gitarista arafatiraho nawe gusenga kwanjye kukugereho manura mahoro yanjye ndagukeneye ku manywa na nijoro mu bihe byose umbe hafi gusenga kwanjye ahubwo tuzamutumira ari ngo ku cyumweru ahimbaze igihe kirambuye kabisa afite n'agapiano n'umugitariste urumva ko afite ameze neza kabisa Gaheri ahubwo abana mwigana bongere respect ku izina ryawe bongere respect ku izina ryawe waya icyubahiro ni icy'Uwiteka wowe urashaka icyubahiro cy'Imana mu gisangire ibyo byose bajya babishimira Imana niwowe ukoze neza ibintu n'ibijyana byose bagire gute bavuga bati ya Allah warakoze kumuha impano kweri sibyo ibintu byose ni Imana idushoboza reka akaririmbo kawe rero tugaha abantu bakarebe tunamuherekeze Gael twe turakomeza n'ikiganiro mu kanya gato ni The Choice Live kuri Isibo TV yitwa warahabaye The Choice Live